Wewe ba tuwele tukurugo se bahagazeneza na basore ba kome ba chini ba toya na fitu murava ni wazako ba shaua kumeza ba kajiano muri finali. Message ni nenga ba na baseru chini jihugu ba busy ba zineza yuko na wa chini ba to ikinu chini na ribonye cho gukina bitonze kuko vore ni umukino wihuta cyane bakaguma nicyo twita concentration ikindi nyine bagakomeza bahagaze uko bahagaze ntibajinjike rwose ku rwego rwa Afurika duhagaze neza nk'ikipe ya Tanzania turayitsinze twita neza na Maroc nawe yadutsinze ariko Maroc nawe twarakinnye kugezaho bajya baturusha amanota atatu gusa muri volleyball amanota atatu ntabwo ari menshi nubwo yuko rwose hari ukuntu umukino wa volleyball mu Rwanda wazamutse pe ku buryo byerekana ko muri Afurika turi mu batanu wa mbere uko mbabona ejo bazakina na Nigeria ni ukugira ngo bakomeze bahagaze neza basubire kugumana concentration ubundi bakine umukino wabo nta n'ikindi ni ukuvuga ngo uko ibyo ari byo byose tuzatsinda igihe nicyo ni mbiza siporo ni ikintu kinezeza ni ikintu gifasha kubaka umuntu ni ikintu gishimisha n'abatayikora ni ukugira ngo rero mu gihugu cyacu nka volleyball ni ukugira ngo dukomeze dushakisha abana batoya bari muri za primaire bari muri za secondaire tukabopportunize gukora amarushanwa menshi kugira bagere experience yo gukina ku buryo bageze mu kibuga baba bazi za tekinike zo gukina ibyo rero bifata imyaka myinshi kandi kugira ngo dutangire tukiri matoya kuri primaire na niveau ya secondaire ariko muri primaire cyane cyane imyaka ibiri ya nyuma tugize amahirwe rero abanyarwanda twese tukagerageza ukuntu twafasha guverinoma yacu kugira ngo twubake ibibuga mu mashuri primaire na secondaire mu myaka itanu itandatu sinshidikanya yuko nzajya mu zabukuru cyane by'u Rwanda rwose rushobora gutwara igikombe cya basket cyangwa volley ku rwego rwa Afurika.